tugukomera Imana amashyi cyangwa n'amaguru. Yo haleluya. Komera Imana amashyi wowe waje mu buriya. Imana ishimwe. Harabashatse guterana biranga kubera ko bari kwamuka. Harabakoze impanuka bashaka guterana biranga. Komera Imana amashyi wowe waje mu buriya. Imana ishimwe cyane. Uyu mupira be tumushyigikire. Reka mubwire ko uyu mwaka turamushyigikira. Yamaze kuba inshuti ikomeye. Abantu batura mu buzima bamubonye rero bagiye gutya. Urabona abandi Imana yarabatabaye bagiye mu kazi. Ntugire ngo iyo biri ku bibazo byaje gucamo. Byagize bikabicamo. Bigaragaza biragitoka. Iyo usanga urubuga rw'Imana. Urubuga rw'Imana uraruzi. urubuga rw'Imana nta mbega rusaba. Urubuga rw'Imana uraruzi. Gahunda ni ugusaba. Umva ujyaho ukandikaho ngo www.jesus. Amina, amina. Biragiteka gitoma. Kigahita byera. Aho ni ku rubuga www.jesus. Ariko nasomye iyo wabigezeho ijya kugira ati nakubaki. Haleluya, haleluya. Mukomere Imana amashyi. Haleluya, haleluya. Reka muhanure urimo wibuka. Uyu mwaka Imana irambwiye ngo igiye kuguha urugo. Haleluya. Imana igiye kukwibagiza umubabaro. Imana igiye kukwibagiza amarira warize. Kandi Urwo rugo igihe wagendeye ku musozi kirahagije. Yesu amuhaye guca. haleluya. Cyamika mu izina rya Yesu. Dukomere Imana amashyi. Imana ikohereze umugisha. Shimira Imana ko Imana itavuga rimwe. Amina. Turi hariya hanze nagaza tuvuye kuri moto hari umuntu Imana ikoresheje ambwira ubuhanuzi nk'ubwo avuze. Amina. Shimira Imana imutuye. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Amazina Turakomere Imana amashyi. Imana amazina yanjye yitwa Pastor Germaine. Amina. Amen. Abatanzi bakumbuka. Haleluya. Amen. Kuma YouTube ndiho, Facebook ndiho, ahantu hose ndiho. Imana yaratwimanye. Haleluya. haleluya. Yagize neza mama rero yavuze narize narayagize. Ariko Imana ishimwe tugiye kuyamana. Igucame Nawe warira Imana iguhanagura amarira. Nawe warira bidashoboka uyu munsi Imana ikwiyereke. Haleluya. Amen. Umufiye mbere nuko yabivuze. Amina. Amen. Mama w'abana babiri Imana ishimwe cyane. Yo haleluya. Ibisigaye Imana iguhana umugisha. Amen. Amen. Samweli ibice bibiri. Amina. Samweli wa kabiri ibice bitandatu ahera ku mutwe w'amagambo. Haravuze ngo Dawidi agarura isanduku y'Uwiteka ku rurembo rwe. Ngo bukeye Dawidi yongera guteranya ingabo Zatoranijwe zatoranyijwe muri Isirayeli muri Isirayeli. abantu inzovu eshatu Ngo
imana igiye kuboneka zamura haleluya ngo barangije bakora icyaha cyo gufata isanduku y'Uwiteka bayegeranya n'ikigirwamana Dagoni. Amina haleluya ngo muri iryo joro imana ishimwe imana irahaguruka ikubita Dagoni hasi. Abafilisitiya bari bazi ko ikigirwamana kidakorwaho. Haleluya nimba hari ibintu wagize ibigirwamana uyu munsi ubikureho. Haleluya imana ishimwe. Hari umuntu witwaza ngo nabonye kanaka ntabwo najya gusenga, nabonye kanaka nabonye ibingibi, ntabwo imana yaboneka uko byagenda kose. Amina hari ijambo rivuga ngo umuntu arankunda ngo kandi abashaka mwete mama nabo bazabona komera imana abashimwe. Wowe waje gushaka n'imana mwete uyu munsi imana ikwiyereke. Njya nkunda kubwira abantu ngo ntabwo njya nkunda gutaha uko naje. Niryo jambo nkunda kubwira imana nyicara mu ntebe mba ngomba gusenga nkabwira imana ngo mana uyu munsi sinaha uko naje ugira umunyamunyagira imana ishimwe. Ngo bagiye kubyuka mu gitondo basanga Dagoni yikubise hasi. Bya bindi byakurwanyaga Uwiteka imana bikubite hasi. Bya bindi byatuma mutabona imana Uwiteka imana bisenye. Ngo bagiye kubona babona Dagoni yacitse amazuru bati birakomeye. Bahamagara Dawidi bati ngwino utware isanduku yayo kubera yuko hari imyuka idahuza. Burya umwuka w'imana ntabwo ujya uva mu mwuka wa dayimoni. Haleluya ngo barangije baragenda bakimara kugerayo uyu munsi imana ikwiyereke. Ngo barahaguruka biraga ngo bafashe imfizi ebyiri bahambiraho igare ngo bashyiraho Sawa. ngo bashyiraho ya sanduku y'Uwiteka. Haleluya ngo baragenda bageze mu nzira. Haleluya ngo Musa arahaguruka imana ishimwe ngo kuko imfizi y'imana yari itsikiye gatoya. Yego. Ngo Musa arahaguruka agiye kuyiramya. Haleluya ngo ariko umujinya w'Uwiteka imana ngo uramushumira imana ishimwe. Yego. Muzi impamvu imana yishe Musa? Imana ireba ejo hazaza yarebye ibona zirata. Haleluya yirata amaboko ye avuga ati nyabusa naragiye isanduku y'imana irangije yuzura umujinya bimwiciraho. Dawidi abibonye aravuga ati karabaye ndabigenza gute? Sawa. Amina Amen. ngo yigisha Musa w'umutambyi mukuru njyewe ndabigira gute? Ngo bigire inama. Amina ngo baravaho ku musozi utuye hari ahantu hari umuntu bita Obinadabu. Obinadabu ni umuntu w'umukene, ni umuntu byayobeye, ni umuntu byacana. Isanduku y'Imana. Hari abantu bazi ko ntabwo uzagira, Yego. hari abantu bazi ko bizagucana ahubwo mbonye imana ikora baracana ikirwa imana ishimwe. Yo haleluya Haleluya. ngo baravuga ngo tujye kwa Bidato nitugerayo n'ubundi nijya kwipfira. Hari abantu baguha iminsi, hari abantu bavuga ngo bizaca, hari abantu bategereje kuba muhomba, ariko imana aya masaha ivuganye nanjye ngo itanze
ibemo ufite ikibazo n'irihe. Imana irambwiye ngo muri iryo bere ikuyemo umuriro, ikuyemo ibintu bikurya. Imana irambwiye ngo kandi ikuyemo ibisohoka. Imana irambwiye ngo amabere azopfa. Haleluya. Ikindi Uwiteka Imana abonye kwambika impeta. Haleluya. Iyi mpeta Imana irambwiye gutambanyisha. Imana ikugirira neza. Witwa amazina menshi bakwita indaya, ariko Imana irambwiye guhindurira amazina. Amen. Imuhindurira izina cyangwa n'irindi. Oya, imuhindurira izina cyangwa n'irindi. Imana irambwiye ngo mu nda yawe harimo impanga. Ukunda abana b'impanga. Imana irambwiye ngo iguhaye kubabyara. Imana iguhaye umugisha muri iki gihugu no mu mahanga. Kandi Imana irambwiye ngo ntugasibe amateraniro, kubera ko aha ngaha niho Imana izagukiriza. Imana irambwiye ngo mubwire ngo uzaba umuntu ukomeye, kandi mu bantu bazajya bafashe iri torero nawe urimo. Ese Imana irahari cyangwa ntihari? Irahari. Ngo Pilato ngo agire ubwoba, ngo aragabo karabaye. Ati turabiyicaye Imana iduhamije. Ati nabigira gute? Ariko sha Imana yadushyizemo imbaraga abagore. Komera Imana amashyi menshi. Ariko abagore bakiranuka si abagore bose. Haleluya. Bibiliya itubwira abagore b'intwari ba Debora. Bari abahanuzi bahoraga bicaye munsi y'igiti, ariko ngo bafite amavuta y'Uwiteka. Mbonye Imana itanga amavuta muri iri teraniro. Hereze kesherero yasezerano. Tuba herezero. Imana iragenje gukora ibintu bikomeye muri iri teraniro. Abagore bo Pilato baramubwira ati iki nicyo gihe Imana igiye kudutabara kuko ahubwo reka mubwire ikintu Imana ikunda. Imana yacu ubundi cyane yabicara. Amina. Ariko iyo wakiranutse. Haleluya. Imana iguhaye ikintu ubundi bita umugisha, abantu bakakureba bakakuyoberwaho. Abantu iyo bambonye ntabwo bumva ko ari Jeremene wambi w'amaguru wawe. Amina. Surudu wiri nkazicaramo nkazihekenya guhera mu gitondo kugeza nijoro. Ariko Uwiteka Imana atugiriye neza. Haleluya. Umbonye ntabwo wakwemera ko ari Jeremene wowe amapakimo gutabara. Haleluya. Imana ishimwe. Dufite ibimenyetso birenga kimwe bitwereka ko atugiriye neza. Imana igiye kurwanya imundura. Abahigaga bagiye kuba muzamuka. Ababonaga bidashoboka bigiye gushoboka. Komera Imana amashyi menshi cyane. Imana bakuru. Turatambuka bagaperereza, tukicara bagaperereza, tukagenda bagaperereza. Imana ikwishyura iperereza ry'abazimu. Imana ishimwe. Zaburi Imana icyubahiro. Haleluya. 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 Nababwira ko Imana nifata nk'inyembaraga izazana inyuma. Ariko nuyifata nk'inyantege izazana inyantege. Ntabwo ari tugira zo kuvuga hano Imana yadukwiriye. Haleluya. Jeremene mubona aha ngaha wabaye pastor, wahinduriwe izina. Najyaga nanga Feneriga. Wareba hirya wanguriye bije, nazihaga nkakubwira Feneriga yose isigaje yose nkayakegerera. Imana iturinda kwicwa. Komera Imana amashyi. Haleluya. Haleluya. Kandi ujye usengera umugabo wawe n'umuntu ntabwo utagiye kugenda. Imana imurinde ibyo. Haleluya. Buriya hari abagabo twajyaga tugeraho n'abo tutageragaho, bitewe n'uko abadamu babo bahagurutse babagize umuriro. Ariko uraryamye urasinzira.
wamara kwizera muri aya materaniro. Haleluya. Kandi tayire nawe wamaze ivuga butumwa. Ugenda ubwira abantu gukomera kw'Imana, ubabwire ko Imana ikura mu rupfu. Njyewe Jeremia Imana ageze kundokora metse umwana tuwarete yatindukanye muri metero 15. Nta mama wari uhari, nta mwene mama, yewe nta n'umuvugabutumwa, nta n'umuhanuzi. Imana yaguca imanza uzagenda wewe, nta kwitwaza imbere y'Imana. Yari yewe umwana muri tuwarete. Amina. Bitewe n'uko narabonye Imana nibigwa kwivuga butumwa ndangije ndabo. Nibwo nagiye muri izo suruduwi bajya bagomba gukizwa nabi bitewe nawe. Kandi icyo gihe nari namuhaza urugo habona ye mu gitondo nageze z'ijoro. Ntabwo nabashaga kureba. Ariko niba bamuhanuka muri tuwarete. Amina. Muri metero 15 hari abantu banzi gaze yaranitse. Ndumukara. Ndi gushaka amafoto nzayazana. Amina. Inabira mu gihe kubuyindi sura urabona itara y'Imana. Ntabwo twashoboraga gusangira, ariko impamvu Imana yabikoze yarebaga inyota mfite irangije inyambika icyayi mu kabari. Kandi maze kubyicaramo neza aho nabwiraga Imana turabasangiraga kubera ko bari bagenzi banjye. Ariko sinari kwinjira mu kabari kuko iyo umuntu wabirebaga yaravuga ati ndamuka amaye zo nanjye ndabyandura. Ntabwo Imana yabura ahantu ica bimufata. Amina. Ariko Imana kugera muri tuwarete shanamanutse zazoga nawe sinzi nawe zanyuze. Uranyakagira umuntu ugucira imanza mw'ipantaro. Ntabwo ipantaro ariyo gakiza, ntabwo imisatsi ariyo gakiza, n'igitambaro si cyo gakiza. N'abanyarwanda benshi babitubeshyiraho kandi nta bana bafite. Agakiza, amina, n'ibimenyetso biragendana. Haleluya. N'imbuto biragendana. Imana ishimwe iguhe kwera imbuto z'abihanye. Komera Imana amashyi. Ndazamuka ngezemo nzamura amaboko buriya nzi kwihana. Ndwara inkundura nakoze icyaha. Aho kugira ngo iyice narwanye inkundura nzamura amaboko ndabwira Uwiteka, Mana umbabarire ubusinzi, umbabarire ubusambanyi, umbabarire kwiba, umbabarire. Naho nagiye ngira inama zo gukuramo amata ndatura nyimara kwatura. Imana itareba n'abana babo. Nagiye kubona abantu muri tuwarete haje umucyo. Kandi niyo zari zatangiye kuzamuka. Nari nambaye agapantaro kamfashe cyane. Komera Imana amashyi. Nari nambaye agapantaro gatoya abadamu turisukura duteye cyangwa igitsina gore. Iyo nza kuba nkeneye igitenge inyo zari guhita zinjira amapfa. Ariko zakomeje kurwana muri ka gapantaro. Uwiteka Imana abonye zigiye kuzamuka ahita amanuka. Mbona muri tuwarete yabaye umucyo. Mbona habaye heza cyane. Bibiliya itubwira urwego Dawidi yarose. Yakobo ngo yararosa mu ijuru ruhuza ijuru n'isi. Ruriya rwego rurahari. Amina. Ruriya rwego rurahari. Mbona habaye umucyo. Nyimara kwihana mbona umuntu w'umugabo wambaye ikamba ry'amafu ufite amaraso menshi ariko ubabaye ku bwanjye. Aravuga ngo humura Jeremia, ndi Imana yawe, ndi Imana igutabarira. Genda ubwire abantu ko ndi Imana ikura mu rupfu. Genda ubwire abantu ko ndi Imana itabara. Genda ubwire abantu ko nta hantu hakura umuntu. Imana irangije irabwira ngo muhaye imbaraga zo guhanurira amahanga. Urabona utuntu abantu bacukura tuwarete bagenda bazamukamo. Umwana ntacyo na kimwe yabaye kubera ko umwana si Imana yashakaga njyewe. Imana iraturinda. Urebye imitego ya Satani Imana igenda ikurinda. Wowe ntacyo wakwirindisha. Nta n'iminsi wabara kuri iyi si. Ariko Imana itajya kuraba muri iri teraniro. Yo haleluya. Ndazamuka ngera hejuru. Amina. Abahanzi twari baturanye bajyaga babwira ati we nta hantu
barangije ngo bimukire Imana. Bamaze kwimukira Imana iri mu ijuru ireba guca bugufi, ireba umutima wa Pilato, ireba umutima w'umugore, birangije amanuka. Imana uyu munsi imanuke cyangwa ntimanuke? Imana imanuke muri aya materaniro, Imana ibiyereke uyu munsi. Imana igiye gukora agasohora imbere ngo mu gitondo cyawe ngo Pilato barabyutse ngo afata ku mugore we ati nari nzi ko twapfuye none uri muzima. Umugore ati ndi muzima. Arangije bati nta bintu urimo kumva mu gikari ngo ngiye kumva yumva hari abaja n'abagaragu ngo bari kugenda bakubura. Imana ishimwe irangije imwicuna biramutabara ihamara imyaka 3 iracumbitse ngo igitoki cyanaga rimwe gitangira kubona ibitoki 8 ibirayi birarumbuka. Imana ishimwe imuhesha umugisha. Abana bariga batangira kujya mu mahanga, batangira kubona Imana, babidazo batangira kwambara, batangira kubona amaso y'Imana. Imana ishimwe. Ariko abanzi b'amahosha ngo baragenda babwira Dawidi ngo wawe witwa tuzi ko isanduku y'Imana izica ngo yawesheje umugisha bwikuba inshuro 7. Hari abantu bagiye kuba mutabarwa, hari abantu bazi yuko byanze nuko Imana igira ngo igukuye ku nzu. Imana yabikurinze gusara ukirwa ku musozi. Imana hari ibintu irinze nuko Imana igira ngo ukubwire ko ikurinze. Agahinda gakomeye kandi Uwiteka Imana akurinze gupfana n'umwana mu nda, niko Imana igira. Kandi Uwiteka Imana akurindira urubuto, niko Uwiteka Imana agira. Uzabyara abadayimoni babyemera batabyemera, Imana ikoresheje itegeko uzabyara. Si wowe wenyine uzabyara. Imana irakwimanye muri aya materaniro. Haleluya. Reka tunature ubuzima twese. Imana imuha ubuzima mu izina rya Yesu. Kandi Uwiteka Imana amurinde. Hari ijoro waryamye ryanga gucya, Imana irambwiye ngo yatumye iriya joro ricya, ariko haguruka n'umva uri kungurura cyane. Imana irambwiye ngo hari ijoro waryamye ubona n'ibiri buke, biba ngombwa ko n'ibisuko waba ufite ubikuraho. Imana irambwiye ngo akurize kogosha uwo musatsi ugahinduka nk'umunyururu. Herezekeshe memoriya. Uwiteka Imana irambwiye ngo yakurize gusora kiriya gihe irahaserutse yitwa Imana. Imana igeze kuri uwo mugongo irawurinze. Imana irambwiye ngo mubwire ngo humura, iguhaye kubya. Itanga gusoma ni nayo itanga kubyara. Akira guheka abagore n'abahungu. Komera Imana abashimishe. Haleluya. Yo, haleluya. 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 Imana ni iyacu. Imana idutuyemo. Yabanje kudukoresha ikosi mu byaha. Haleluya. Jyewe rero Uwiteka Imana yarankundaga. Jyewe nabo nakinnye karate. Amina. Nari sentire baro muri Shotokan. Iyo Imana itaza kuba kwiga karate, abagabo bari kunyica. Ubwo najyaga mbona indaya ukuntu zirenga. Indaya zirarenga bakayisambanya akanayikubita. Ndibuka hari indaya yigeze kubwira, najyaga mpanura ndi no mu kabari. Ndamubwira ngo mbonye bagukura amenyo yose usigara nta na rimwe ufite. Arambwira ngo Jeremene ngo nanga ko buri munsi unyaturira mu bintu bibi. Ndamubwira ntabwo mwatura ibintu bibi, ahubwo Imana iragushaka. Nutira uzapfa hashize iminsi. Aterwa n'umugabo wari wibiriye Darifo. Araza atubwira tumva ni njyewe ugezweho, ziriya note ngiye kuziheka. Ndamubwira ngo mbonye njyewe Imana indinda njyewe Jeremene nkabatera njoro ngoma yajyana ikanyiga simpago. None nawe ugiye kunyigana. Uyigana ingendo y'uruti biravuna. Aragenda bagezemo. Haleluya. Bageze muri rogi barasambana. Bamaze gusambana puridansi biracitse. Undi yafashe ivide rya Tomike mu menyo arakubita hose aya mara. Imana